ibyaha byambuzaga amahoro yasanze nge nari ndushe aranyegera arandura enga biyu mugabane wanjye amaga kiza kubuntu Yesu wanjye ndamubonye kandi sinza murekura yemeye kunyoza ibyaha byambuzaga amahoro yasanze nge nari ndushe aranyegera arandura yagabiye umugabane wanjye amaga kiza kunu
gushibuka kandi kikajya kigira nashami yibitonome nubwo umunsi wacyo wasazira mu butaka imana ya Israheli nanari mwihunikira ihori ihanga maso abayizeye bose hora uyiragiza ibyawe byose Kabuza kuseruka itwaje neza Uko nahura nibikomeye biruje umutima Imisozi kambanga mire mire Nareba hirya no hino Nanumwe wandaba Kamsa kuseruka mitwaje
byiringiro reka ndirime ndati mirimo yawe ukora mu buryo bw'umwimerere ye sinabasha kubona amagambo akwiye ngo mbwira abantu kuhebuje kandi ubwira neza bitangaje Your name.
yawe reka nyishime Menye neza kwisi na kitanga kirengeje ubuntu nimbabazi wangiriye nzaturi wawe iteka byose menye neza kwisi na kitanga kirengeje ubuntu nimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka byose menye neza kwisi na sinakugereranya n'abantu habe na gato kuko nta cyiza kibabaho cyamvana mu bikari byawe uri inshuti idasanzwe inyuze umutima wanjye vuze iby'urukundo gakwira bugacya sinakugereranya n'abantu habe na gato kuko nta cyiza kibabaho cyamvana mu bikari byawe uri inshuti idasanzwe inyuze umutima wanjye menye neza Daim da kurika menye neza
Omana nyiringabo Amahanga n'abayatuye nibasiba kukubwira amagambo y'ishimwe ryawe Dore nanjye umwe mu watoranyije mu gihe nk'iki Negereye intebe y'ubwiza bwawe Ngo mushime ushire hejuru Hari jambo rimwe nifuza kukubwira Mana yanjye nkuru usumba byose Nyemerera rimwe ongera unyumve Ndagarutse mu ngobyi y'ubwiza bwawe Amagambo y'uyu mutima wanjye masukore kimugisha muri njye Hari jambo rimwe nifuza kukubwira Mana yanjye Nyemerera rimwe ongera unyumve Ndagarutse mu ngobyi y'ubwiza bwawe Umviriza amagambo y'uyu mutima wanjye Maze ukore ikinugisha Demais